Umukire. Nanjye narakize. Ewe, warakize. Narakize. Na nyakubahwa yaraje. Wowe ukora iyo ukozeho Amafaranga uragafite. utuma nsonza. Ntabwo hano ntabwo narapimye metero 6 turi umurima wawe. Aha ngaha ntabwo ari mu Gasara, aha ngaha ntabwo ariho twahurira. Reba, natekerezaga navuga nti urabona urashaje, sibyo? Kandi najya guhinga simba nabonye umukiriya. Iki? Kandi yavuze ngo araduha amafaranga akayabo menshi. Akayabo ubwo ni angahe? Za miliyari amagana n'amagana. Kerega buriya ngenda arenze, waretse aha hantu twagurisha tukazajya kwibera i Kigali. Kigali? Hamwe ba Mukahigiro. Makuwera gato. Kubera ariko Reba kiriya ariko baraduha amafaranga menshi. Hino hano rero. Baraduha amafaranga menshi. Wajya umenya ubwenge wa mukobwa. None se pa rega baraduha amafaranga menshi akayabo. Ah. Miliyoni 50. Ngwino hano rero. Rega nanjye ndahazi. Kahetse bingahe? Nze simbona. Nzongera kurya akagori. Buriya tuzajya tubigura natwe. Ibi nta birayi ndo. Yewe. Kandi Umurima mwana nawukunda. njye nyine ufite wambarira ukanya. Uyu murima ndawukunda. Nyine reka tugurishe baduhe amafaranga menshi yo kugura i Kigali taje tugure n'imodoka. Ah. Tuzagura ibiryo byinshi bizadusazira. Harya aho hantu. Harya aho hantu numva ngo bajya mu nzu ngo bambaye ngo bakuramo inkweto. Nyine tuzaba dufite n'umukozi, nyine azajya arahita ahakoropa. Mwana wanjye ko nakwibyariye none. None se None ayo njye mafaranga. nawugushuka, ntabwo nawugushuka. Oya, reka tujye kubaha, reka tujye kubaha wa wundi wo mu Gacyamo. Nko mu Gacyamo, ariko uyu nguyu niwe uri ku muhanda bahita bashiramo etaje. Ni umurima uvamo ibishyimbo, ibigori. Ntabwo ubonye ikigori cyahetse gatandatu? Pase wagiye ngo ntacyo tugende nabyo utabyanga. Ariko Bakubwiye aha ko hantu niho bari kuduha amafaranga menshi, waretse akabarodo. Angahe? Miliyoni 50, tunamunanize aduhe 70 kandi yabyemera, yarahakunze. Cyo Yarahakunze. Nuko. Hano hantu yarahakunze. Uriya umuntu wakunze ikintu ujye umuca amafaranga yose ushaka, azajya ayagura. Aye. Ko numva se bavuga ngo Ngo bimwe ngo by'ubuso. Uba wanateguye. Bumwe ngo by'ubuso. Oya, ni ukugukatiraho umugabane wawe. Nkagurisha se ahanjye? None. Ahanjye njye hano nari nakunze ni aha mu cya kibanza cyo mu isatere kirimo inzu rwose. Ubwo se naziyubakira ryari? Imetero ndaguha. Ntabwo nakubyaye. None se ko hari None se ahanjye ubaye nibyo iki? bituma mfata Mwana wanjye nabi. ubaye iki? Ngo kubwira ngo reka tugurishe aha ngaha dukore ikintu kigaragara urukwavu. Harya ngo ni miliyoni zingahe? Ubwo ni 70. Urampa angahe? Birumvikana kuko ari wowe papa, ntabwo twagira pasupasu. Pati pati ni igiki? Nyine 50-50 cyangwa 50-50. Uwo Ibyo ni ibiki? Uwo mukobwa ari kukurusha ijwi, wongera ijwi. 50-50. Ujye Cyangwa mumenya mirongo ubwenge. itanu 50. Yego. Kwa kuri papa se ubundi wowe uranashaje, ejo bundi wahita upfa. Baguhaye 10 nkwaye 60, wazazimara. Wa mugare nzazima napfuye. Ndakwinginze mbabarira, unyemerere. None rero. Yemeye, ndabizi ibya ahubwo buretse gato. None rero ayo mafaranga ari he? Ayo mafaranga Kaze ari he? muhamagara arayikaze. Uwo muntu. Nayo ndi kumuyobora, nayo nzi ko utarabyanga. Papa bugumye aho ngaho. Ntabwo Kaze wandakaza. tunahapima. Ntabwo ari umwana wanjye. Ndabona mpereye hariya haraguru. Papa garaje. Eh? Apana, ahantu hari n'imigunguzi, reka tuhagurishe. Ngo ngwiki? Saza Uri ndacyemeje. kuvuga ngo iki? Ndi kukubwira ni Eh? mwe papa mwiza, abandi barabeshya. Uzana Yewe, ngufashe, hano uzana ngufashe, ugiye kubona amafaranga utaza kuvunika utayariye, uzana ngupimire. Uhagarike. Uzana ngukururire. Aha naho nimwa serivisi. Dore ntabwo arenga hano. Ntabwo arenga aho, nta kibazo na hariya. Hariya haraguru ni mwagatara. Hariya hepfo nanone. Se Pasiti uhazi Ni wowe? mwa Mukahigira. Dore uko ngana uko wa mwana we, irinda guhemuka, ntabwo ngurisha ubutaka bw'abandi. Ni nabyo bizima reka pa. Ayo mafaranga ari he? Ese we ko atagera ahangaha? Ari hehe? Ni namubwiye ngo ni munsi, ni umurima uri munsi y'umuhanda. Eh. Bakaza ariko pa, miliyoni 10 zo uzazimara? Sinatwara 65 ugatwara 5. Oya, ntacyo. Eh. Amafaranga urayabika, umwana w'ikinege. Uraza kuyabika. Aranyandikiye ngo dore ngubu. Noheli. Bosi, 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 bimeze bite, umukire? Nanjye narakize. Ewe, warakize. Narakize. Na nyakubahwa yaraje. Wowe ukora iyo ukozeho Amafaranga uragafite. utuma nsonza. Uno ni we bi, uno ni we bi. Saza. Eee, uraho? Uraho neza? Eee. Makuru? Amakuru ni meza. Nuko nyine narinje. Uri kwihuta harya, ngo uri no kwihuta? Ndi kwihuta, ubu ngiye kuri banki. Barampamagara. Amafaranga ariko wayaza? Ayanyu yo nayaza. Fundura tubanza turebe. Amafaranga bakomana ni idogo. Fundura turebe. Miliyoni. Ariko Miliyoni. fundura. Miliyoni, miliyoni. Urabona hari umuyaga. Eh. Hari umuyaga utagira utanayagurukana nta ari. Noneho Njyewe ubundi mba nateze. byaragize. Njye mba Ha, nateze. ubundi urabona ibintu byarahindutse. Ndabyumva. Uri kumva? Cya cyangombwa kirihe ngo tukimuhe ahita aduha n'amafaranga? Icyangombwa. Oya, wikirwa wigora. Ntiwibuka cya gihe ko wari wakimpaye ngo njye kugikorera fotokopi? Ine namubwiye wambabarire nyine nakimuhaye utabizi. Ako nagusobanurira nyine. Dore ngiki, noneho uraza kugira, kubera ko nta wino dufite aka kanya, ibintu byaroroshye, ugiye gukoza hotel y'igikumwe cyane, uri kumva? Ndakumva. Paka agiye guhita ajya kuri banki, bahita bamukorezaho akawino, abona igikumwe cyawe. Umusaza ntagire vuba. Ngo gira vuba bahite bayaduha, aruzuye. Dore wa mugabo. Aruzuye, koko. Dore wa mugabo we. Ya yandi miliyoni 70. Aruzuye 70. Umva. Ese warenzaho n'5? Umva wa mugabo we. 5. Nta kibazo, nta kibazo. Naza kuyagushyira kuri telefone. Nta kibazo. Dore weho urabizi. Muzehe, gira vuba, gira vuba, mba ndi kwihuta, ngewe hari ibyo mba ndimo. Urihuta ku butaka bwanjye. Ese pa, waretse utabihindura, ubwo ari we wanabihindura? Njye si ku mafaranga yanjye. Ubwo ari we Njye si amafaranga yanjye. Yego, gira vuba. Dore reba. Oya Akayita nyine amafaranga uri yanjye. kugira ngo Si amafaranga yanjye. Reba wa Gakeya. mwana wanjye we, ntabwo Uri utamenye gukanga amafaranga papa muya. wawe. Dore reba, reba. Nabyo ni Dore reba, dore reba, dore reba. Twagira vuba rwose utabihindura. Reba. Oya, njyewe nzizanira abatekinisiye bazanyiyerekera. Niba ngombwa agatara agatara agatara. Biroroshye. Kugira sinye Wowe njye. sinya, kozaho cya gikumwe. Kozaho. Mwakira amafaranga, mubanze Tube mufate tunayo. amafaranga niba Ubu ngubu aruzuye. mutagira ngo hari nta Gira mafaranga. gikozeho, ariko kwa uri kubona ari ibintu bifashe. Ese ko ndabatinya gusa, ko ndabatinya gusa? Papa, umusomere se, musomere. Mbese nta n'ubwo Dore umwana wanjye, nta kibazo. Kozaho. Reba. Kozaho hano utsindagire igikumwe nyine, teraho igikumwe hano ku izina ryawe. Zana. Hano, hoya, igikumwe. Wambwiraga iki? Igikumwe harya ni iki? Igikumwe ni iki kino. Nayo ngize ngo wambwiye Twateraho kino, ariko tsindagireho. Sha. Akira. Ubutaka bwanjye bukaba buragiye. Ibyo nashakaga nabibonye, mushaka. Nanjye ibyo nashakaga nabibonye. Muhu, muhu, uzi ko uritombore, uritombore. Buretse, reka kubyina mbere y'umuziki, reka mbanze nkuragure nubwo uri data. Ndaguhemukiye nkanga. Iki? Nubwo uri data, ndaguhemukiye. Mbamuze. Iki? Mbamuze. Wowe uzi ko Ibi twagomba ni ibintu biba byateguwe. Twigendeye, mukunzi wanjye. Ibi ni ibintu biba byateguwe. Ahaha. Ibi ni ibintu biba byateguwe. Barahira nyanga mujye he? Ko wasinye dushaka kiracyadukurikira. Nkabarahira nyanga, nkabarahira nyanga. Nibyo bita ikoranabuhanga. Ndaguhekuye nubwo wanyibyariye. Ese Wihangane. N'ubundi urashaje, ejo uzapfa, uzapfa. Uzagira gute? Twigendere. Uzagira gute? Twigendere. Uzagira gute? Twigendere. Uzagira gute? Wowe genda. Nzagira gute mwana wawe? Nzagira gute? Nzagira gute sha? Nzagira gute? Mpereza, mpereza, mpereza. Mani, genda, genda ariko genda. Dore umurima wanjye bazakubitamo isuka, nzaba ntakiri. Baba we, izi zinarapfuye, ziri narabyaye. Baba we, uragiye? Oya, ntabwo ndabyumva. Oya, ntabwo ndabyumva. Ye baba we, ye baba we, ye baba we, ntabwo hano ntabwo narapimye metero 6 turi umurima wa aha ngaha, ntabwo ari mu Gasara, aha ngaha ntabwo ariho twahurira.